yuko ibyo ndirimba ari ibimvamo kuruta mu by'ukuri ibyo undi muntu yaba atekereza. Yitwa Prosper Nkomezi, ategerejwe i Kampala mu gitaramo kiza kuba kuri uyu munsi kuri iki cyumweru. Prosper Nkomezi akaba yarageze i Kampala kuwa gatanu ku itariki 5 nibwo yageze hariya i Kampala, ndetse abasha gukorana imyitozo n'itsinda riza kumufasha kuririmba. Akaba rero ategerejwe ahitwa The Plaza Auditorium, niho aza kuba ataramira. Mwe mu baramyi b'abahanga ndetse yaheruka gukorera igitaramo mu mujyi wa Kigali hariya muri Camp Kigali, byari byiza cyane, byari biryoshye. Kuri ubu rero agiye gutaramira hariya i Kampala, aho ategerejwe n'abakunzi be benshi cyane. Avuga ko mu by'ukuri igihugu yakurikiye areba akabona umuziki we ukundwa cyane muri iki igihugu. Mbabwire yuko kandi uyu numwe mu bahanzi bakomeye cyane Rema muri Afrika yose. Akaba yavuze ati mu by'ukuri tuzatarama bizagenda neza muri Afro Nation. Ni igitaramo ategejwemo ku itariki 17 ndetse no ku itariki 18. Igitaramo kizamara iminsi 2, kikaba kizabera hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Michigan. Ni igitaramo rero azahurira mu witwa Rewind Asake ndetse n'abandi bahanzi bakomeye. Yavuze ati n'inzozi zanjye gurira ku rubyiniro na Rewind, ati no muraperi ukomeye cyane. Ati rero natwe tuzabereka mu by'ukuri byo dufite muri Afrika. Uwitwa King Promise, uyu n'umuhanzi ugezweho muri Ghana, akaba mu by'ukuri yateguje ibitaramo bitandukanye bizazenguruka Leta Zunze Ubumwe za Amerika guhera ku itariki 3 z'ukwezi kwa 8 kugera ku itariki 2 z'ukwezi kwa 12, aho azasoreza ku mugabane w'i Burayi muri Amsterdam, niho azaba ataramira. Yavuze ati rero nyuma yo kuba album nziza cyane mwakunze, ni album yise True to Self, agiye gukora ibitaramo bizenguruka hirya no hino. H.E ni n'umwongereza, umwe mu bahanzi bafite ijwi ridasanzwe, umuririmbyi mwiza cyane, akaba n'umucuranzi mwiza wa gitari. Ati nafashe ikiruhuko cyo kugira ngo mbashe gufasha abandi bashaka kwinjira mu muziki. Ati ntabwo ari bugufi cyangwa se ari hafi kongera gushyira hanze album cyangwa indirimbo. Ati ariko mu by'ukuri ngiye kuba nita ku bandi bahanzi batoya bashaka kwinjira mu muziki. Ati nicyo kiza imbere cyane. Mu gihe kandi umuraperi w'icyamamare Cardi B, uyu we yajyanywe mu nkiko, arashinjwa kwiba amagambo y'indirimbo yise Enough. Arasabwa rero indishyi z'amafaranga. Reka nsoze gutyo Martin.